nyuma rero nibwo natangiye gukorana na Oxfam kugira ngo imfashe kuzamura ba bagore bandi basigaye inyuma. Ubwo rero jyewe imikorere yabo nabo nuko iyo bagiye bagahinga bazana umusaruro. Abo bahinzi rero dukorana mu buryo nuko tubaha tip twakoze bakagenda bagatera bamara gutera tukabagurira wa musaruro. Kandi rero nishimiraga ko n'umudamu mugenzi wanjye ufite amikoro makeya udafite uburyo nari nabonye yuko ibihumyo bishobora kumufasha kuva mubwo bukene ari ibintu bitagoye waba ukennye waba ufite ukumeze ushobora guhinga ibihumyo nta kindi kibazo. Hano mu mujyi nta butaka buhari bwo guhingaho nta sambu ariko gato cyane ushobora kugahingaho ukagurisha ikindi kandi ukanarya ukagira ubuzima bwiza bwo mu mujyi ubuzima bugakomeza. Nahinze ibihumyo mbikuramo inyungu y'ibihumbi 50 nunguka 50 mbasha kwishurira za mfubyi ndera zanjye. The private sector was really decimated after the genocide in Rwanda, and so it's really just building itself up, and there's a fantastic opportunity to influence how that private sector develops. We have seen NGOs really participating in the economic development agenda of the country. I was privileged to already start a kind of partnership with Oxfam where we are trying to build or to develop sustainable business models in the rural area for particular commodities that we believe really can drive the economy of this country. Our role, as we see it, is to make sure that growth really benefits the poorest and poor farmers. We started selling 5 kilograms a day. It increased to 6 to 7 kilograms. And now we are selling about 10 kilograms or even 12 kilograms a day. So it is increasing. Turashaka rero yuko bizamuka twajyaga tugira ikibazo cyo guha imbuto zikaba nkeya b'abaturage bakabura imbuto. Ariko dushaka gukora vuba vuba kugira ngo bajye babona imbuto bagende bahinge babone umusaruro vuba vuba. Ubu mu cyumweru kimwe twakira ibiro 350 by'ibihumyo bibisi. Kugeza ubu rero twabyumishaga seshwari yacu ni ntoya. Dukeneye kwagura uko turimo twagura tibe duha abahinzi none tukagura naho tubyumishiriza. Jyewe rero vision mfite n'ubundi niyo nagumanye numva nshaka ko ibihumyo twabishakira ambaraje nziza mbega tukiga n'uburyo bwa transformation kuko ubu buryo dukoresha mbona butari bwiza cyane ku buryo bwajya ku isoko ryo hanze. Rwandans want to do things differently. They don't want to be a developing country. They want to move beyond the support of others to being an independent and strong nation. Les femmes en général au Rwanda et un peu en Afrique, ce sont des femmes qui ont développé l'essence de l'entrepreneuriat. Ariko ubu ngubu yo wihangiye imirimo nkanjye rwose mana yanjye sinabona nge nditangaho urugero bitewe naho navuye naho ngeze ubu nge nzajya n'inkunda kwitangaho urugero nkanjye aho ntangiye ubu nanjye mvuga ngo nihangiye imirimo iyi niyo nshore nunguka nateguye muri njyewe. Nous pouvons voir des gens
sortis de leur pauvreté. Nous pouvons voir des gens qui étaient misérables, déprimés, vulnérables, actuellement pouvaient rire, pouvaient s'épanouir, parce que tout simplement ils ont bénéficié des petits services qu'ils leur rendaient. Et ce qui est là, iyo ufite ubushake ukabona n'inkunga ishobora gutuma utangira burya byanze bikunze urakomeza.